Kazi nanone kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira ku ndwara y'ise yibasira uruhu. Ise nyine ni indwara yibasira uruhu, turasobanukirwa ikiyitera, uko ivurwa ndetse n'uko umuntu yayirinda. Bivugwa ko abantu benshi ubona bayirwaye ariko umuntu atanabizi ko ayirwaye. Rero muri kumwe na Dr. Gasango Patrick, ndakomeza kwakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu, kugira ngo mukomeze kuzajya mubona video zitandukanye tuzakomeza kujya tubashyiraho ku gihe. Ise rero ni imwe mu ndwara zifata uruhu, ikaba iterwa n'agakoko ko mu bwoko bw'imiyege cyangwa se fangi, aka kaba kitwa Malassezia species. Mvango aka gakoko rero mu busanzwe kaba ku mubiri w'umuntu ku ruhu gusa, nta kibazo gatira mu mubiri, ndetse kakaba kanafasha kurinda zimwe mu ndwara z'uruhu. Iyi ndwara y'ise nyine ishobora kwibasira abantu bose, abakuru, abana. Rero hari igihe aka gakoko gashobora kwiyongera mu bwinshi, ari nabyo biza gutera indwara y'ise. Iyo kano gakoko nyine ka Malassezia ko mu bwoko bw'imiyege cyangwa se fango kabaye kenshi, icyo gihe rero nibwo ku ruhu hatangira kugaragara amabara yijimye cyangwa se yerurutse bitewe n'uko uruhu rwawe rusa. Ikunda gufata mu gituza, ku nda, mu maha, ku bibero, mu mugongo, ku ijosi, ndetse ishobora no gufata ahandi nko mu isura no ku ruhu rw'umutwe, birumvikana. Rero iyi se ifashe mu isura, yonona isura y'umuntu, akaba ari nayo mpamvu ihangayikisha abantu benshi bayirwaye, birumvikana. Ino se dore rero ibimenyetso bizakwereka ko urwaye indwara y'ise ku ruhu rwawe. Icya mbere kizakubaho, uzagira kwishimagura cyane ahantu wazanye ibyuya. Nuvuga ngo ahantu hose ufite ibyuya uzajya hishimagura cyane bikabije. Ikindi, uzagira amabara ku ruhu, uzatangira kugira amabara ku ruhu agiye atandukanye. Nuvuga ibimenyetso byayo ni kwishimagura cyane, by'umwihariko ahantu haje ibyuya no kugira amabara ku ruhu. Ikindi hano turareba ngo se indwara y'ise iterwa n'iki, ni ibiki bitera indwara y'ise. Nyine nubwo turiya dukoko two mu bwoko bw'imiyege dusanzwe tuba ku ruhu, hari ibintu bishobora gutuma nyine twiyongera mu bwinshi, bityo umuntu akaba yagira indwara y'ise. Icya mbere ni ukubira ibyuya byinshi. Hari ubudahangarwa bw'umubiri buba bwagabanutse. Hari ukuba ahantu hashyuha cyane bikabije. Ikindi, hari ukurwara indwara z'imirire mibi, buriya twita malnutrition. Ikindi, hari ukurwara indwara zigabanya ubudahangarwa bw'umubiri nka za diabete na sida. Ikindi, hari ihindagurika ry'imisemburo. Ise rero ishobora kwandurira uko yandura nyine, uko umuntu cyangwa se kwambarana imyenda n'umuntu yirwaye gutizanya imyenda, bishobora kuzakongera ibyago byo kuba kwandura indwara y'ise. Ikindi ni ukuba wenda urara mu mashuka amwe cyangwa se urarana n'umuntu yirwaye, nabyo bizakongerera ibyago byo kuba warwara ino ndwara y'ise. Ise rero ivurwa ite? Ise mu by'ukuri ni indwara ivurwa igakira, idakwiye kuguhangayikisha. Niba irwaye, icyo ugomba gukora cya mbere ni ukwihutira kugana muganga akagufasha, akaguha imiti igakira rwose. Ni indwara ivurwa igakira. Dore rero imwe mu miti ushobora gusanga muri farumasi yagufasha gukira indwara ya ise cyangwa se wandikiwe na muganga, ariyo twita Selenium Sulfide Shampoo. Uyu muti usabwa kuwoga kenshi gashoboka, ndetse ukawumeshesha n'imyenda yawe. Ikindi, hari Ketoconazole cream cyangwa se shampoo. Ubu ni umuti cream, uba ni umuti ugenda usigaho aho ari amabara yaje ku ruhu hose, bityo ikica. Haba harimo imiti nyine yica Ketoconazole, nyine ni imiti yica indwara ziterwa n'imiyege, ziriya fango ziba zateye ise iragenda ikazica. Ushobora kandi no kuvura ise udakoresha imiti yo muri farumasi, nubwo wenda bidakwiye gukoreshwa. Urugero ni nk'uburyo bwo gukoresha vinegere cyangwa se amazi y'igikaka.
igikakarubamba, ubu ni ibya gakondo. Buriya nyine igikakarubamba niba ugikoresheje, urahakamura amazi ava mu gikakarubamba maze ukayasiga aho yafashe hose, ukareka bikararaho nyine birumvikana, ugakaraba bukeye, ubundi ugakomeza gukoresha ubu buryo yari bwo wahisemo kugeza ikize. Vinegere nayo isiga neza aho igaragara, ubikora inshuro eshatu kugera kuri eshanu mu minsi igera kuri itatu mu cyumweru, birumvikana. Nubwo twabonye ise rero ari indwara ishobora kuvura igakira, ariko ishobora no kuyirinda. Dore uko wakwirinda indwara y'ise nyuma yo kwivuza. Nk'uko twabonye nyine kano gakoko gatera ise gashobora gufata mu myenda ndetse no mu biryamirwa. Ibi akaba ari byo byatuma kakongera kugaruka nyuma yo kuyivuza. Rero nyine ni byiza kumesa imyenda n'ibiryamirwa muri uriya muti wa Selenium Sulfide de Shampo, mu rwego rwo kwirinda nyine twa dukoko tuba twasigaye mu myenda n'ibiryamirwa mu gihe wamaze gukira indwara y'ise. Ku bakobwa rero ni ngombwa guhinduranya buri munsi amasutiya n'indi myenda y'imbere, kuko biriya byiba nyine bishobora gusitimira ko ya mikorobe y'imiyege twabonye atera ise ahakurira. Murakoze cyane, mwari kumwe na Dr. Gasanga Patrick. Bye bye, ciao ciao. Ikaze nanone kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira ku ndwara y'ise yibasira uruhu. Ise nyine ni indwara yibasira uruhu, turasobanukirwa ikiyitera, uko ivura.